tukura te shongore tukuvuga imyato nyamamare rwema imihigo uje yaminutse imyaka umuryango niwo mizero Rwiza n'ijuru rito mu rugo rwiza abashakanye bishimira hamwe igishimishije umugabo kigashimisha umugore igishimishije umugore kigashimisha umugabo we hari igihe usanga ari amakimbirane yavuye ku byishimo umugore yabonye promosiyo umugabo agatangira kubabara taranduse agiye kuntegeka ugasanga afite ipfume cyangwa se umugore yabonye umugabo we yabonye promosiyo agatangira kuzamura amagambo menshi ubu nuzongera kundeba ugiye kureba abandi bagore ibyishimo by'uwo mwashakanye ni ibyawe kuko uramutse utabyishimiye ushobora kubaho ubabaye kandi ubyiteye ishimire intambwe uwo mwashakanye yagezeho ahubwo mwicare murebe uko ibyo byishimo bizaba iby'urugo rwose niba wazamuriwe umushahara mwicare murebe uko muzawukoresha niba wazamuriwe akazi keza ugiye gukora mu mahanga mwicare murebe uko muzabana muri icyo gikorwa gishya kije mu rugo ibyishimo by'uwo mwashakanye n'imbaraga zawe Imana ikumurikire kandi umugisha wayo uguhoreho urakabaho.